Mu rukerera rwa mu gitondo mu karere ka Nyanza mu murenge wa Busoro aha ni mu kagari kashyira ni mu mudugudu wa Nyamayaga humvikanye inkuru itari nziza aho umukecuru uri mu kigero cy'imyaka 70 yarabatemaguye n'abagizi ba nabi kugeza haburiye ubuzima iyi nkuru ngo yabaye mu masaha nimugoroba ahagana saa moya n'iminota 40 aho ngo umukecuru witwaga Mukandori yasohotse hanze ngo agiye gukaraba maze ngo abagizi ba nabi bazana imihoro baramwadukira barayimutemesha kugeza ubwo yaje kwaburira ubuzima uburyo nayimenye nayimenye mu gitondo nko masaha 10 ariko noneho umugore wanjye we yabimenye mbere kuko bamuhamagaye kuri telefone bamubwira ko byabaye mu masaha moya z'umugoroba ibiki byabaye ibyo kumutema gutemagura wa mukecuru ngeze hanze mukecuru ahita angwa mu kaboko bamukubise umuhoro gutya anguye hano mu kaboko ndamwiseguza cya kindi kiragaruka agiye kuntema gutya mu gahanga uwo mugabo agiye kugutema na nange agiye kuntema uhagaze gutya ndavuga ntayewe ni mukecuru ramwisha nange agiye kunyica mukecuru ndamwizibukira gutya maze kumwizibukira aradandabirana bamumanura hariya nange mpita ninjira mu nzu abana ndabasunika tuvuze induru tuvura umuntu dutabara nubundi turataka tubura umuntu wadutabara turangije rero ngiye kubona mbona abantu baturutse hari hirya babiri niho nahise mbwira abana nti yewe nimuze dusohoke niba twica baratwicana na bariya bahageze dusohotse rero turaza mukecuru ndamwigira noneho ndamuterura ndamwiyegamiza ngira ngo ambwire nti mukecuru ntihari umuntu ubonye bikamunanira kuvuga uyu mukazana w'uyu mukecuru agana BTN TV avuga ko kugeza aya magingo atigeze amenya aba bagizi ba nabi dore ko ngo bari bakuyemo imyenda yo hejuru bambaye ubusa ariko ngo bafite imihoro ityaye cyane ngo kugezana n'ubu ntago yigeze abasha kumenya bakoze amahano yari yambaye ubusa hejuru ubu wa mucagaguye watemaga watemaga yari yambaye ubusa hejuru ariko abana bambwiye ngo hari n'undi babonye ngo wari uri ku ruhande ariko gihe yo kubona nabonye uwo muhoro urabagirana ntago umutima wanjye wahise ugenda gye nabonye umwe ariko abana bambwiye ngo babonye undi buye nabwo yavuze ubwo yahise ansunika kiranshira ansunikira mu nzu ndavuga ati mukecuru n'ushaka ni wowe gupfa reka abana banjye mbarokore n'ubundi bamwishe nibamukomeze bamwice twinjira mu nzu n'abana tuvugira izindi uri mu nzu kuko nanjye uwo muhoro wangarukiye mu gahanga ariko bigaragare ko bashakaga mukecuru bamwe mu baturage baganiraga na BTN TV bavuga ko uyu mukecuru ugeze mu kigero cy'imyaka 70 ngo nta makimbirane bari basanzwe bazi yabafitanye n'umuturage utuye muri aka gace ndetse n'undi ari we wese bakibaza icyo aba bagizi ba nabi bamuhoye na n'ubu bikaba byabayobeye bari babanye neza n'aho wacu ahuye igitavu yajyaga aza gusura umukwe we yari umukecuru wigwira neza utavuga nabi ahubwo nanjye ibyo bintu nabyumvise yuko bamwisha ubwo umunyamakuru BTN TV yageraga muri aka gace yahasanze inzego z'umutekano ndetse n'ubuyobozi bw'akarere ka Nyanza bugikomeje gushakisha aba bagizi ba nabi kugeza aya magingo na n'ubu ntago barafatwa ariko ngo haracyakorwa iperereza kugira ngo hashakishwe abakoze amahano maze ngo batabwe muri yombi mu byifuzo bya benshi mu baturage batuye muri aka gace barifuza ko aba bagizi ba nabi bashakishwa maze bagatabwa muri yombi ngo bagahanirwa urubakwiye adufasha rero mukareba inkurikizi y'ibi ngibi kugira ngo barebe umukecuru bamutsinde mu rugo mwadufashe nyine nk'abantu b'abayobozi mukaturenganura rwose abakozi ibi ngibi bagashakishwa rwose ibi bintu ntibikomeze kutubaho urabona ko ari akarengane nuko abayobozi badufasha bakabashakisha Ibi byatumye umunyamakuru BTN TV aganira n'umuyobozi w'akarere ka Nyanza na Zinda Yelazime maze atubwira byinshi ku byiru rupfu rw'uyu mukecuru wishwe n'aba bagizi ba nabi bakomeje gushakishwa twayimenye nijoro ikimara kuba tugerageza kumaze gushakisha amakuru dufatanyije n'inzego zishinzwe kwishyana ibyaha harimo RIB na polisi rero kugeza uyu munsi kugeza none ahangaha biragaragara ko iperereza rikomeje kugira ngo hagaragare uwaba yishyuye umukecuru kugeza kuri ubu umurambo wa nyakwigendera
wese ujyanwa mu bitaro by'intara bihereye mu karere ka Ruhango mu murenge wa Kinazi ngo ujye gukorerwa isuzuma. Mu gihe inzego z'umutekano zigikomeje gushakisha ababagizi banabi bishuye umukecuru bakoresheje intwaro gakondo bakamwica bakamwambura ubuzima. Nyakwigendera Mukangango, Imana imwakire mu bayo. Iyi ni BTN TV, nje ndi Mahoro Samsoni, ahanini mu karere ka Nyanza, ndi mu murenge wa Busoro, ndi mu ntara y'Amajyepfo. Aba baturage batuye mu mudugudu wa Girero, akagari ka Ruhashya mu murenge wa Ruhashya, bavuga ko hashize igihe kirekire bakora urugendo ruri hagati y'isaha n'igice ndetse n'amasaha abiri ngo bajya gushaka amazi meza, ngo dore ko amavomo bari barahawe yangiritse. Ino robine ndumva imaze n'amezi abiri itari mu gutanga amazi neza. Ni ibintu byumvikana, tuvoma mu gishanga kirepfiriya mu Kabande, n'ahantu hari rubine, dufite rubine imwe mu mudugudu dutuyemo, ariko nayo kuboneka amazi kwayo ni ikibazo. Ntago amazi akunda kuboneka, ashobora kuguca nk'ukwezi nta mazi ahari, ugasanga ni ibintu bigoranye. Noneho aho tuvoma mu gishanga abana baca mu mashyamba, hari amashyamba, ugasanga umwana agiye kuvoma nimugoroba avuye ku ishuri tukajya kumurarura nk'umubyeyi kugira ngo ibikoko bitabarya. Uretse ikibazo bagaragaza cyo kutagira amazi meza, bavuga ko n'indwara zituruka ku mwanda ngo zugarije aba babyeyi ndetse n'abana babo ku rwego rwo hejuru. Hari abana barwara indwara z'inzoka, inzoka imiswi, bakarwara diyare nyine, kandi ugasanga abana nyine bafite ibibazo bitandukanye. Ubwo rero ingaruka zo zirahari kuko abana bararwara cyane ndetse n'abakuru bararwara. Indwara zo ni nyinshi, harimo nko kurwara ibicurane bidakira, izo nkorora nyine za hato na hato. Iyi ngaruka waharwara ibicurane, waharwara inkorora, ndetse n'abana iyo bayanyweyo mu Kabande wasanga amaremo inzoka. Ugasanga ni ikibazo, tugize umugisha twabona amazi turayakeneye mu mudugudu nayo. Garuka ni nyinshi zirahari, nk'ubu urareba kujya mu Kabande ni ikibazo, ugiye kuzana amazi yo kunywa ubundi tugakoresha ay'iminamba nyine. Birako baduha amazi meza, turasaba amazi meza kugira ngo natwe tugereho, kugira ngo twirinde n'ibyo biza by'uburwayi bitandukanye biterwa n'amazi adasukuye. Ku murongo wa telefone umuyobozi w'akarere ka Huye Bwana Sebutege Ange, tumubaza kuri iki kibazo yatubwiye ko atarakizi, ariko by'umwihariko ngo bagiye kubikurikirana izi robine zangiritse bakaba bazisubizamo amazi ngo ku buryo abaturage bakongera bakabona amazi meza. Nta kibazo twari twamenya cy'amavomero afunzwe, ubwo twakurikirana impamvu yacyo. Numvise uvuze ko hari ahubwo ikibazo bafite hari amavomero yafunze, ubwo twakurikirana impamvu ivomero rifunze n'ahubwo hari ivomero ubwo n'amazi arahari. Aba baturage bavuga ko bitewe n'uburyo kinga abana babo bakomeza barwara indwara kenshi zituruka ku mwanda, bavuga ko ikibazo cy'indwara za hato na hato ngo nabyo bikomeza kugenda biteza igwingira muri aba bana baba barimo bakura, akaba aribo bahera basaba ubuyobozi kuba bahabwa amazi meza kugira ngo nayo babashe kugira isuku ndetse no gukumira izi ndwara zituruka ku mwanda. Nje ndi Jeremy Iradukunda mu karere ka Huye ho mu Majyepfo y'u Rwanda. Mihanda waturinze impanuka z'uburyo bwinshi, waturinze kugira ngo ubuzima bwacu buhagendere. Twagiye tubona abantu benshi batambutse muri iyi myaka bagapfa. Ni mu muhango wabimburiwe n'isengesho ryo kwishimira ko basoje umwaka w'2023 bakinjira mu mwaka w'2024 bafite ingamba nshya zo kunoza akazi nk'uko bisanzwe. Bamwe mu bakora muri iyi kenkayori ya Raguruwari Trading Limited mu kanyamuneza kuza umutima umva uko babitangaje. Nitwa Rukundo Shafi, nkaba ndi umushoferi w'ikamyo muri Raguruwari. Nkaba nishimiye gusangira n'ababosi banjye n'abashoferi bagenzi banjye. Uyu munsi ni umunsi w'ingenzi kuri njye, twabyakire neza, twishimye kubona umuntu asangira n'umubosi we n'ahandi hantu byaboneka. Amazina yanjye ni Twabineza Jafeti, akaba ninjye nkuriye abashoferi b'amakamyo muri Raguruwari. Kuri uyu munsi turishimye cyane, ni hake cyane wabibona mu gihugu aho umubosi yakoranya abakozi bose bagasangira umunsi mukuru. So turashimira ubuyobozi bwa Raguruwari, dushimira n'Imana yaba yaraturinze mu ngendo dukora. Nitwa Gatera Huseni, nkora akazi k'ubushoferi muri kampuni ya Raguruwari.
kampuni ikintu nishimiye kuri uyu munsi nishimiye cyane ukuntu Raguruwari yakiriye abakiriya bayo yaberetse urukundo ndetse natwe abakozi babo uyu mwuga w'ubushoferi guhera mu 1998 ndi umushoferi w'ikamyo muri Raguruwari mazemo imyaka ibiri bimaze kongeza ku bintu byinshi nishyurira abana amashuri mfite ahomba ku bintu byinshi umwe mu bakozi bakora muri iyi kampani kandi uhagarariye abakozi mu ijwi rye aragaruka ku mpamvu nyirizina y'iki gikorwa amazina ni Landry Shara ahagarariye marketing and sales muri Raguruwari Trading Limited twa dufite igikorwa cy'umusangiro wo gusangira n'abakozi n'abakiriya twabanye umwaka wose byari ibintu by'ibyishimo guhura n'abakiriya mwakoranye umwaka wose batakuvaho bakomeza gukunda product zawe byari iby'agaciro rero twishimiye abakitabiriye tubwira n'abakiriya batabashije kwagira ko tubazirikana ku mutima tunifuza gutangirana umwaka mucya ku buryo mikoranire irushijeho birafasha bituma abakozi bisanga kuri company bikaba nk'ikivandimwe umukozi nawe umukozi gusa umukiriya nawe umukiriya gusa abwo akaba umuvandimwe akaba famiye nkuko Raguruwari Trading Family nkuko bisanzwe bigenda mu buzima bwa buri munsi ubu turifuriza abakiriya bose umwaka mushya yaba batuganye n'abifuza kutugana n'abataratumenya turabasaba ko baza bakadusura ku mashami yacu ya Gisozi na Remera bakareba products nshyashya tubafitiye ugacamo ugacishamo amaso ukaba wareba ibintu waba ukeneye 2024 turabazana marble tubazana amatoilette tubazanire amatriplex y'inzugi zo bita door skins tugiye kongera produit nyinshi twongere na service ku buryo burushijeho na Raguruwari Transport irifuza kwagura ibikorwa byayo ku buryo mu gihe gitaha tuba dufite imodoka nyinshi dushaka kubazanira imizigo aho mwuga mwa muri hose umuyobozi mukuru w'iyi company ya Raguruwari Trading Limited avuga ko agomba gushimira abakozi abafatanyabikorwa ngo kuko ibyo bageraho byose babikesha imikoranire myiza ni naho yahereye ahemba abakiriya b'intashyikirwa babagana umunsi ku munsi yaba babarangurira ndetse n'abagura ibyo bajya gukoresha iwabo bwite bashyikirijwe impano zitandukanye harimo amaseretifika y'ishimwe baboneraho kwifuriza abanyarwanda muri rusange umwaka mushya muhire w'2024 ni nkuru ya Remi Ngabo Nziza mu ijwi rya Ndahiro Valence Papi ku bwa BTN TV mu mujyi wa Kigali.